yifu y'inono ararwana bugesero oromoshoronesha bavumuye imbogo ati mwarike barayizana cyane barayizana ngayo mwogo zero garukira mfizi hariya hirya mburabutuye hariya byinshi by'abamara hariya hafi ya biryogo n'uwe kimisaga arahariya ariko ayo jya usoma nanjye ndasoma kayo nguko hari igihe ukora ibintu batigumya wigira ibyo ngibyo ibyo wigira ibyo ntuzi ibyo urimo ariko ubwo uzi ko uri mu mazi abira kuba mu mazi abira rero ntabwo ari ukujya mu isafuriya ngo amazi akotse ahubwo nibyo ngiye kubabwira aho byakomotse n'impamvu babivuga gutyo reka nicyo cyanzanye naje nje wa mugani w'aba bandi naze nk'ishyano rya gashyantara ariko iryo ryarahise ari mu mazi abira n'insigamugani insigamugani rero yakomotse ku mupfumu noneho umupfumu wande w'amashira witwaga Runombe hari iburagura abana bwa Nyanza mu Busanza nyine bwa Nyanza muti byagenze bite rero nuko ku ngoma rero ya Mibambwe Mutabazi Sekarongoro hari wabo bita nyine abapfumu b'abahanga bakabita Rugambwa nuko hakaba umugabo rero witwaga Mashira akaba yari umukire cyane noneho ariko ibwami nyine bamurwanya bashaka gufata izo mpugu yayoboraga nuko rimwe rero Mibambwe nakubwiraga Mutabazi Sekarongoro amutumaho intumwa ati genda umbwirire Mashira utaragukunda cyane uti kandi n'ikimenyimenyi ikikwereka ko agukunda aguhaye umugeni Mashira kibyumva ati umugeni w'igikomangoma ati nuko ati genda umubwire uti umugeni wamuhaye aramushimye urukundo rwawe nawe rwose ararugufitiye ariko intumwa ikimara gutirimuka Mashira rwose atumira abana batatu b'ingenzi bose bakaba abapfumu b'abahanga atumira umwishywa we witwaga Munyanya atumira murumuna we witwaga Rubika atumira n'umupfumu we bwite noneho witwaga Runombe abo bose bari ba Rugambwa rero bakabaho ngaho iburagura abana aho nakubwiye za Nyanza Busanza nuko arabwira ati muzi byabaye abandi bati nibikise atera koko hati njyewe none murankura hehe ko nabarenze noneho bati byagenze biteze ati Mibambwe yantumyeho batereka da ati Mibambwe yantumyeho bati se yagutumye wiki ati yantumyeho ngo arankunda cyane batereka ngo arankunda cyane ngo none ikigeretse ku kindi cyerekana urwo rukunda nkunda nuko nkingiye amaye umugeni bate hanyuma se wowe amaze kukubwira yuko aguhaye umugeni wamushubije iki ati nyine nanjye namubwiye yuko mukunda mubwira ko n'umugeni amaye mushimye igisigaye ari ukumukurira ubwatsi akanshyingira batereka ibyo ntabwo bishoboka wemera umugeni wa Mibambwe utese umuntu aguha umugeni gutyo gusa ntacyo muvuganye bati ibyo ngibyo ni ukubanza kujya kubaza rero ubwo ni ukuvuga ngo ni ukujya kuragura bakareba uko bimeze babyemeranyaho baravuga bati rero ubwo ni Rubika namukubwiye yari murumuna we ni Munyanya yari mwishywa we na Runombe umupfumu babahanga cyane batejo tuzagenda tujye kuragura intondwe ntabwo nayizanye nkunyibereke ariko ndayibabwira murayumva ubu se hari umuntu uri ahangaha atazi igihore hari utakimenye ariko si ikigenzanda biterwa nuko mubyitaho yaho iwanyu
igihore gito cyangwa ikigenzanda niko twari tumeze intondwe. Bajya kuragura intondwe rero, bararaguye munyanya atariko niko mwabana. Iyi ntondwe murayibona mute? Rubika na Runombe ngo barareba ariko baraceceka. Bacecetse Mashira atariko reka mbabwire ati rwose reka mbabwire iyi ntondwe ni nziza nuko ifite intarizi. Bati ni nziza ariko ifite intarizi. Ubwo rero ngo intarizi ngo ni nko kuvuga ngo ni nziza ariko ifite ibyago. Bati se ni kose wa mugabo, ikintu kiba cyiza gite kandi gifite ibyago? Ati nyine bataha wa mugabo we wabyemeye. Atariko se tukubaze koko Mashira, uyu mugeni Mibambwe arimo kuguha wowe munaguha umugeni akagushingira umugeni utamusabye, wowe urumva ari amahoro? Undi atariko ngewe nuko ankunda, kandi kuba nkunda akaba yamaye umugeni nanjye ndakura ubwatsi. Bati kandi wa muntu we ibi ntabwo ari byo. Atariko si bitari byo niki? Bati se ntubonye intondwe turaguye uko ati biriya bibaho. Ubwo rero nyine ngo yari yishimiye kurongora nyine umukobwa wa Mibambwe, ariko abandi ntibabishime. Icyo gihe bakaba bari ahantu bita ku Karenge, ku Karambo hariya ka Nyanza, bazamuka banyura ku mugonzi wa Nyanza. Ku mugonzi ubwo aba hari abazi ku mugonzi w'abarinyi hafi aho, ubwo nawe murabyumva. Ku mugonzi wa Nyanza noneho bashaka kwambuka bajya Kavumu, hagati ya mugonzi na Kavumu hakabamo akagezi kitwaga Akazababa. Ubwo abakazi namwe ubwo, ariko ba Nyanza na Rwesero mwese nabashubuje nyine namwe. Nuko bagiye kwambuka rero ngo bambukira nyine ahantu hari akanogo, amazi ajyamo akizinga noneho akabira ku buryo wagira ngo ni inkono irimo kubira. Barasimbuka uwa mbere, arasimbuka uwa kabiri, ngo ntuza Mashira agira atya asimbuke abaguyemo. Nuko Runombe ati si ibi twavuze? Ati ngaho reba umugeni Mibambwe aguhaye, agutaye mu mazi abira. Agutaye he? Mu mazi abira. Ubwo nyine yashaka kumubwira ngo umugeni wa Mibambwe nyine ntabwo ari uw'umugisha. Undi atari ko umugeni murambuza kurongora umugeni kubera iki? Ubwo rero bakavuga ko ngo Mashira nyine yari yataye ubwenge n'ubuhanga bw'abapfumu, ariko nawe yasanzwe ari rugambwa, yari umupfumu mubi cyane. Ariko kubera gukunda ngo uwo mugeni nuko nyine ngo ubwenge burata, yashwanye n'abariko ati nimucaha nanjye ndaca, nimugende nanjye ndijyana, n'ubundi ntabwo mwanzanye. Abagize atya akuye ubwatsi, baramushyingiye. Nyuma yo kumushyingira nyine nuko imitsindo nyine bigenda, nuko baramushandikisha arapfa, imuguze barazigarurira. Nuko noneho rero amaze gupfa, bihereye kuri uwo mugeni yashyingiwe, abapfumu bagenzi be bamubujije akanga, abandi bakurira kuri rya jambo Runombe wa wundi wari umupfumu we yajyaga avuga ati umugeni wa Mibambwe agutaye mu mazi abira cyangwa se uri mu mazi abira. Bariheraho bakavuga bati nakari mu mazi abira, uyu ari mu mazi abira. Babona umuntu ugize ibyago bikomeye, babona umuntu uri mu bibazo, babona umuntu uri mu makuba, bakabihera kuri iryo jambo Runombe umupfumu wa Mashira yavuze barimo kwambuka Akazababa. Bati wa muntu, uyu muntu ari mu mazi abira, uri mu mazi abira, cyangwa nakari mu mazi abira. Kuba mu mazi abira rero nta kindi bivuze kuba mu byago bikomeye. Ngayo nguko kuba mu mazi abira, umvise iyo byaturutse kuri Runombe. Ngayo nguko